Uzi neza wenda ibyiza bihabye cyane, uko matanye ingabire zigukundisha isi n'ijuru, bituma nkuratanya mibwa iyi. Ukuzi neza wenda ibyiza bihabye cyane. Apura ikimuga bagusobaho barabyemereye, wakora iki se ko bagusobeho? Ese ndabizi, uravuze ngo bagusobagaho. Wowe ibyo uri kumbwira n'ibyo ndi kukubwira ni ibintu bibiri bitandukanye. Ndi kukubwira, urambwira ngo bansobaho. Byibura yaba ari we wansobagaho, arabyemerewe kunsobaho. Ni umwana se, ntabwo uri unirwa mpetse umugongo waraturitse. Yandushi yawe wise daforoza, daforoza se nawe yari yakuranga mbere n'amenyo. Cyakwereka tugikundana sha, cyakwereka tukibana. Ariko reka nkwereke uriya mugore wawe wazamufungishije akaza muri pirizo. Siko najya imbere y'urukiko mvuga ngo iki, ko bizi ko bahawe ijambo? Nagenda mvuga, mbwira buryo ki najya imbere n'ibi byanwa ngo umugore yankubise, umugore yampekesheje umwana, umugore barakubwira ngo ni uburinganire. Ni uburinganire. Nawe arambwira ati ni uburinganire. Uranga ndagenda barayagushyiramo bagukubite, uraza washyize ubwenge ku gihe. Wapi, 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 ntabwo uri sasa. Umugore wawe yaguhaye agatsima ko mu ijipo neza neza. Iryo ntiruvuzwe nawe wenyine, buri wese ntawe utazi yuko inzara zinaziri. Ndahira ataguhaye agasupu ngo ugahute. Ko nanjye iyo ngiye kureba ushobora kuba wa mugani ntari muzima. Reka Nk'ubu da. Reba. Akunda kubyita inguma. Dore ubundi nari mfite umugore 2008, nza kuza kumwirukana. Nyina w'uyu? Ah, cya, yewe. Naramwirukanye, nta mugore njye ngiraga. Ibyo uvuga ntabyo uzi, njye umbabarire umperekeze tujyananeyo. Ureba ngo ni umugore se mfite ni shitani. Ah. Sha. Ahubwo mbabarira umfashe ako kunyu nimba ugafite ujye kukama. Batwisuka. Byibura ndeba ko uyu munsi naruraramo. Banza uyihate. Ubu ndamererwa nabi. Wari uzi ko naje nkasiga aciriye ku gikoma kugira ngo ninsanga amacanjwe yumye, ubwo nyine sindusubiremo. Umugore wawe ari nakureka we, ariko hatunga isuka. Tugende, reka nkwereke rero. Tugiye kugenda hariya kwa murokore. Nta munyu nje mfite iwanje, maze iminsi rwose ndi kwitekera ka gikukuri. Tugiye kugenda ngusabire hariya kwa marega, wenda karaguhura apfa gukoza isosi, ariko hatunga isuka, turi kugenda. Tugende muzehe, tugende ungirire vuba. Nta kibazo. Ndebe ko naruraramo. Nta kibazo rwose, ngeze ngenda bigukorera. Nyamibwa y'igikundiro bituma nkuratanya. Sugabo, Sugabo ye na so wahishije. Ntabwo biraje. Yavuze ukubure, woza ibyombo, unancira inzara. Babara nawe se, urateka roza ibyombo wicaye aho ngaho, nta kintu bwakore wowe. Wanzaniye iki? Wanzaniye iki hano? Si ndi umukozi wo kwa si umbwira ko wanzanye ndi umukozi, nakabikoze naje ndi umugore mu rugo. Anjye ngo ni njyewe uzi ngo narashatse, nabo ni imiruho gusa. Zibaho. Wose uraba ko ubu ngubu uri umugore wowe uri igiki? Ah, mugabo eho ya Sugabo. Nese urambaza icyo ubundi? Nashonje. Ntabwo birashya noneho. Ndaneka mbige, dore nashizemo niyo yayo. Eshanga urimo uroza inzara, njye se ndi umukozi wawe ubundi? Ariko biraryoshye byo ra. Ari nta ko umukozi bana. Suga ntibirashya. Ntabwo birashya, arabura gatoya. Asigaye iki? Ndimo ndabubumba ntabwo burashya. Bakivuga nk'ikiri kurya none ubu ndarya saa sita we. Bavuga yuko beza babyiruka mu myaka yose, nyamara wowe ubuza n'ubu ntabwo uragahinda. Nzajya mbirya nanjye sha, kugira umukozi njyewe simbishaka nanjye mba nakoze. Ndagufashe Suga, ndagufashe inda yawe buri munsi nkubwira guteka. Nabonye amafaranga y'ikiro kimwe cy'igitoki, ubu uraje umbwire ko noneho waguze inusu y'ubugari hejuru y'ikiro wazanye. Ndagufashe. None se ubu ngubu inda yawe ni umunsi. Ariko si ubu njyewe nzajya nkora atyo ubundi njyewe nzi ngutekera wicaye aho ngaho ubundi murakora iki ubundi? Yesu wowe tukabiteka ubundi. Kiragari we. Wowe uzi ukabitekara. Njye ndagutekera wicaye. Nanjye nzajya mbirya n'ubu. Uyu munsi turicara. Ariko se ni njyewe Yesu ni njyewe nzajya nkora atyo ubundi njyewe. Jewe toka jewe nukuri bwa miceri murabari kurota jewe jewe genda birambiwe genda birambiwe rwose genda ntabwo nazabivamo ibintu rwose n'ishyano nta mugore mfite n'ishyano n'ishyano ntawe azabivamo reka reka Kari mu ihene kari no mu ntama. Ndagukubita. Ese n'abandi birahari. Jewe bwaranekesha n'ibyo nkora byose urazi ibyo ngo nkubure yicaye aha ngaha. Umuntu w'umugabo. Muze kuzitera amahane mu rugo rwanjye. Uri umuntu w'umugabo none ukaba woza ibyombo ukagira gute? Ndoza ibyombo nateka yicaye muze muce n'inzara. Nari ubu tuvugana. We kumwandagira miti. Umva, Ubu tuvugana nari ntetse. Umva bagicucu. Ese ugiye mfite umugabo nta mugabo mfite nawe njyewe nta mugore mfite njyewe nta mugore mfite ese ubundi njye nazabivamo ubaze ngo ndateka nkoza ibyombo nakubura yicaye ngo nze muce n'inzara umuntu w'umugabo Ariko ndi umuntu mugabo. ngaho nawe unyumvira ndatabasha kurwana Murapfa. Muraregera ndi. Mana yanjye we Wagira ngo iwacu. Ubundi ikibazo kiri hano. Naragowe naragungwa nuko nari ndi guteka nicaye ngo nkoze mu nkono ngo ndariye ngo nagariye kandi aricaye. Ese ubundi umuntu w'umugabo muzima ajya guteka umugore. Abubahe muri abantu. Nicyo kibazo mfite nanjye nyine ukuntu Umugabo muzima ajya nika guteka umugore ahari. Muze. Reba ikibazo Muze, urakuze reka nganirize wowe. Zibaho wawe. iki nacyo ra Komberezwa. Zibaho. Ngaho nyumvi ufite umugore. Umva. Musigara muri kunigana ahubwo nyihere kukunyu kukurugera njye kwitekera. Bwiringirwa mugabo iteka n'ibi bizi. Makukunyu mwa. Ntabyumvishe ngo nanjye mfite umugore. Umva icyo Ufite Umuntu washakiye. w'umugabo ara Ubu ni jyewe ushinzwe umugabo ngo ningirwa mugabo. Muze gutegeka iwanjye. Ibyo nibyo nakubwiraga rero dore nararenganye aha ngaha rwose ibyombo ndakubura ndateka ni njyewe umesera abana ibiki byose ni njyewe mbikora aha ngaha ubona. Ubu si ibi bituza wagira ngo ujye the fitness factory gym bikumariye iki utegekwa n'umugore nk'uyu nguyu koko ni wowe wazi ibyombo ni wowe akaba ni wowe uteka ni wowe ugira ute ukagarura umugore ubwo se uri iki uri umugabokazi uri iki nakuze madamu nawe umugore ko gatoya nubwo wenda bitandeba nje wenda ndi umuhisi cyangwa ndi umugizi cyangwa ndi umugenzi. Umugore yaguhaye agatsima koko wowe ntabwo ukwiye kubaha umugabo ukamenya ko umugabo ari umugabo ari umutware mu rugo kandi nawe ngo umenye ko ari umutima w'urugo. Ugiye gutegeka. Dore wambwiye ngo uki se turi mu muhanda wambwiye yuko umugore wawe yakugize inganzo. Ubundi kunuka inkari. Ubundi wowe ubijyanye urabizana icyo wabanda ugakenera iby'aba ngaba. Imeka abana naranoze narashaje uyoboye ibyo umugore wawe gukoraho urukundatira mu muhanda. Duhe kukunya byanyu byose byarayogeranye. Kabarebera umunyu kuko ntawaruba. Namubundi Akuganza akakwekesha umwana. Uriya mugore ntabwo Ukemera. umuzi. Uriya mugore ntabwo umuzi. Oya, Uramuzi. Heshe. Shanyatu. Ni shanyatu. Darishano, darishano we. Ugaheka umwana. Ni shanyatu. Abagore barabakera. Barabakera. Kare kare kare. Gusa bya bindi byawe wigirishwa ibintu by'amakare ni iki? Ibihe by'amakare. Ndakubwiye ngo ahangaha umucunga ashobora kubita. Ugende neza, uyu mugore ni isasu. Ni inkazi. Reka da. Ni ingurukira kubita amaburusera, kubita imigera, arekura ni Lamborghini. Hagiye gushaka umuherereza wo kwa padiri Sizumwa, ntabwo azaguta amazi. Uziza karati harazi. Ajya nyamukobwa wawe bamwitanye. Ariko banza urebe hano do. Narabuze ndanuka urunyariro. Ave sha, imitwe zawe nawe ndazizi sha. Niba utazi umukemurira gahunda neza, ibyo nabyo. Mukemura gahunda zari uko mba ntageze n'amavi nyashyiraho. Ariko reka nkwereke uriya mugore wawe rwose ni n'igicucu. Umuntu uragufata akaguhekesha umwana, ntugaheka umwana neza neza. Ariko sha, yaguhaye agasosi. Yaguhaye agasosi. K'imigeri se cyangwa k'inyama? Ko mwiziba. Wanyweye agasosi ko mwiziba. Ibyo ntabwo ari wowe wenyine ubivuze. Cyane rwose. Njyewe nabanje kujya mbikora nzi ngo ni uburinganire. Mbese ko watubwira ngo ni uburinganire? Wabaye inganzwa, uburinganire ni guca ububaga. Kuko bavuga ko ari uburinganire se, uragira ngo nzice uburinganire? Sigaho, have. Toyirihe ngo njye kwituma ko numva nshaka? Iki gicucu. Nakubwiye ndashaka. Ituma aho ngaho. Wayajyanye iwanyu, wayajyanye iwanyu, wayajyanye iwanyu, noneho ugiye kunzanamo n'ibintu bye. Uzagira ubugugu bw'ibyo kurya, ujye n'ubugugu bw'umusarane. Wenda ari ugusoba, yasoba hano, yahasoba, ariko se no kwituma. Ah, nanyerekeye. Ngo wanze kunnya iwanyu, ngo uraza kunnya hano. Ukaba urebye Ariko kiriya cyo bagitoraguye he? Ariko se wamururije n'abantu? Ubwire. Wamururije n'abantu. N'uyu ni wowe ufataga umwana Wamururije wanjye. abantu si ibingibi njyewe nari nabi. Warangiza ukamuhekesha umwana. Abantu wowe nta n'isoni ufite. Ubwo se kumuhesha wabaye? Mumbabarire mumbwire, aha ngaha ntabwo nigeze mva mbabwire. Ishema ryinshi mu masabukuru yose, utwibutsa urugwiro rw'ibihe twabanye byose.